sheri waramutse. Niwe waramutse. Kuko ntabwo namvuga nabi gute. Ubwo ntabwo nabona ntacyo aricyo utabona. Iki se sheri? Ese iyo ubona nza nkikingurira nta mwana unyambira ntawe umbwira ngo waramutse ute wowe gusa ntabwo bihagije. Sheri none ikibazo ni njyewe se? None ataba ari wowe ninde? Sobanurira. Sheri urabizi pe narakubwiye tujye kwa muganga. Ntabwo uranyemerera ngo tujye kwa muganga. No, come on. Igihe cyose mba ndi mu kazi kandi igihe nta kibazo mfite. Nge ndiyizeye neza. Ziko ndi muzima nta kibazo mfite. Ahubwo ugomba gucekinga neza uzijyane nawe. Sheri none urumva ari njyewe ufite ikibazo nimba wowe urumva uri umwere ninjye ufite ikibazo. Ariko abagore mwe nta soni zo kuvuga gutyo. Iwacu ntago twebwe bene abo bagabo bahaba. Wabyumvishe neza? Ngenda mu bandi bagabo. Bakanserereza buri munsi. Nta byishimo, nta nijimye, mbe nahoraga meze neza, nakubonaga inzobe yaka. Kumbe nkagira ngo nzanye umuntu. Urumva na kamera nta kintu urumvamo. Ubwo ushatse kuvuga iki? We ntacyo ubona. Tumaze imyaka ingahe sheri? Mbwira nsobanurira. Tumaze imyaka ingahe? Nge nawe tubana muri nozo. Tumaze imyaka 7. Urabona kwirirwa umena ibiryo muri puberi hariya. Ntabwo dukeneye umuntu wo kuvuga ati waramutse ute? Sheri ikibazo ni uko ari njyewe uri kubishyiraho gusa. Wowe urumva nta kibazo ufite. Tuzajya kwa muganga barebe ufite ikibazo. Nakubwiye iwacu twebwe nta bantu bameze nk'abo bahaba. None kuki wumva ko ikibazo ari njyewe ataba wowe? Nanjye iwacu noneho nabahaba. Aha niwumva ubwo ntuhise ubinyereka ngaho mbwira wabimenye ute? Wabimenye ute ko nta kibazo ufite kandi ako ndiko nashakaga kumenya bisobanurire neza. Cyangwa wasanga waragiye kwishyirishamo ka kantu ushaka kugira ngo utazambyarira ukaba utumye bigiseho mu bandi bagabo. Ni ryari ntakubwira ngo ujyane. Umva ibi ndabirambiwe. Urenze wabirambiwe. Ndabirambiwe kabisa. Ndabirambiwe. Hasoni. Reka ngende. Uretse kugenda urajya he? Wabyumvishe neza? Umva reka njye ku kazi ndabona ntazi uko byutse. Ariko waribonye mada. Waribonye koko. Hasoni. Garuka hano senyi. Abagore b'iki gihe. Mana yanjye. Sinzi. Bitesha. Ni byiza. Urashaka iki? Nta kintu cyo kurya gihari. Ntawe kwira. Ushaka nawe kunzamurira isukari. Reba nk'iki kintu uzanye muri sara. Isahani ibiki byose. Ya patron ndi kubona isahani. Chunga sana. Ariko nta kintu cyo kurya gihari. Chunga sana. So nyokubuja ntabwo mwavuganye. Ningiye tugomba kuvugana. Asoni. Kuri. So hari ibiki mbwira. Hari amashaza, hari ibijumba, hari ibishyimbo ariko ntanakanyama duherutse patron izina ry'Imana pe kandi mu byo kuri akanyama karakenewe. Wanyu wavuyeyo utarya ibijumba patron. Wanyu n'amashazi wanyu nta hera. Genda muteke ibyo ngibyo bihari ariko mve hejuru. Toka. Ala. Yes, hello. Bitesha damu. Hanyuma se mwebwe ya gahunda twari twavuganye bimeze bite ko nabategereje nababuze? Reba amasaha baye menshi kabisa kandi nababwiye ko mugomba kuba hafi. Mugeze he? Mubanguke kabisa. Mugire vuba kabisa ndabategereje. Mukore vuba. Wowe ugeze he? Umugenzi wagiye kuhagutanga gira vuba. Kura vuba gira courage. Cyangwa se nta mafaranga mushaka. Nta mushaka. Nihera abandi akazi. Kura vuba. Mubanguke kabisa. Ndabategereje sawa. Aba nabo. Karibu injira.
Boss ni zote se. Icara. Damu. Akuse nkawe kweri. Umuntu w'umugabo nkawe. Gahunda twahanye ntabwo uyizi. Ndebera amasaha ageze kweri. Ndebera nukuri. Musige mwinjira nk'abinjira mu isoko ntihagira ubushyira ko dode ibyo turimo kuganiraho ni ibintu by'ibanga ntabwo nshaka ko ari umuntu wahanze ubyumva. Murabizi gahunda mwese twahanye. Nako Damu wowe niwe nabatumyeho abagabo bose ureba. Boss twebwe icyo dupfana n'akazi. Amafaranga ntago ari ikibazo. Muri kunyumva neza? Uri kunyumva nawe? Yes. We mwizeyeho ubuhanga n'ubukaka bwinshi cyane. Nizere ko mu minsi itarenze 2 muzamwanyeza igikorwa. Uri kunyumva neza? Cyane boss. Mukora akazi nabahaye nabashinze. Hanyuma muzambaza ikindi. Ikitabuze n'amafaranga iwanjye. Mwabyufishe neza? Boss nari wowe amafaranga niwe afite nari bakazi turatumika nari bikabisa. Nabikubwiye mbere. Urabizi ko cyagiye naguhaye akantu. Nakantu nakujombye urabyibuka. Nari bikabisa. So ndashaka ko mukore spondana mwembi. Mwese hanyuma igikorwa kikarangira vuba. Amaze amafaranga yanyu mukayarya mwishimye. So mwese rero tubyumvikaneho. Ubwo iyo ndiyo gahunda. Mwakoze cyane. Na boss. Nta yindi gahunda. Bibare nkaho byarangiye kabisa n'ugira ikibazo. Twe ni vote tuhita tubisoza ni vuba vuba. Kumvikana. Nta guhamagara ntaki. Hanze aha ngaha hari ikoranabuhanga rya hatari. Batazagira ubomeka akabarya runono akabumviriza. Mugomba gukora mucecetse. Nkuko mukora amapusi. Utubonamo amapusi ku buryo waduteza ayo magambo nk'ayo. Ndabazi iyo mugeze imbere y'ababosi mwigira abantu bahatari mwagera mu gikorwa mukacyangiza. So icyo nababwiye mukora akazi vuba. Sawa? Boss ibyo ntabwo ari ibintu tubwiriza kabisa. Zorenge zawe rero. Mwabyumvishe sawa? Yes. Damu wowe uranze. Okay. Sawa ubwo twabyumvikanye imbere Gukorera akazi. Damu uranyobewe. Murabizi boss nari araza kudutera mutamo nari boss. Nsimuzi. Okay, sawa. Nari boss. Ubwo igikorwa iminsi ngahe kandi vuba bitarenze iminsi 2. Mwabyumvishe neza? Yeah. Okay. Usko wazashiduka mani bakunyweye Ye numviriza nkubwira inama nk'umuntu w'umujetro man nkanye nyine tugenda baje. Listen magaye. Kumva ufite ibigambo byinshi bite byanyu. Boss umwana yagize wadanje kabisa senze kintu Nyita umwana kabisa. Uyu umwana ko yaba umwana wovuga ibintu nk'ibyo Listen man. my bro mubwire Wese n'amahitamo yiwe. iyi life wayijemo yize maniga. Yes. Sivyo? Wayijemo yize. Ayumva men. Kandi wibuke ko hari deal dufite Akomani ndabyicuza man, ndabyicuza. Wicuza iki? Ntabwo ikintu iri adira ahubwo. iradiyo mama miliyari Bose mba mbona uyu muntu ashaka kuzatwivamo tu. Ngako agomba kuzaduteza abantu se? Ugomba kuzaduteza abantu. Ndabajabuka mani kuko ndabona ibintu dukora nta direction nta cyerekezo mani nk'abajama. Okay none se Ndabavamo kabisa. Nutuvamo inyungu niye. Mani turacyari batabaza ngende ndicuza n'umwanya mani ibintu nabimazemo. Ya ndakumva ko turi bati sivyo ariko turi batari ku bintu wabije mubizi. Ubufu kabisa. Sitwe twakuzanye warezanye none umva mani none se mani igihe ubuzima ni buhinduka mani. Gibazi cyane tugikuye mu muhanda cyarakubiswe ariko tukigize neza ngo gishaka kugenda. Bro hari ahantu kwa Jeff niho hantu dufite deal ikomeye tuzamena ibintu bijyanye n'amamiliyari wakintu se mani deal zose twakoze mani ntitukira amashyi n'ici mani deal zose twakinye n'iki twagezeho. Bro iriya deal yaguhindurira ubuzima bro. N'ubufu mani iriya deal utayigiyemo iriya deal sinzi kabisa nawe ntacyo wazigezaho bro. Waje hano kare ntabwo turi kurumva. Umva uzi ikintu ndi kubona uyu musagomba kuzaduteza abantu kandi ndi kubibona kandi dufite boro iri mama iyi nigira tuneka gutese harimo amafaranga menshi ariko agomba kuduteza abantu kubera iki ibi bintu ntabwo ari byo tugomba kuvyigaho ntabwo byashoboka ntabwo tuneka maniga gutese mwana urabona iradagi itari buturabona igomba kuduteza abantu kandi ibi ngibi ntabwo ari kazi dukora ni ibanga sivyo bitagomba kuduteza abantu bambereke maniga
adahari wakintu ntabwo twakongera kwiyizera umvise none ngo ubona yatangiye kuzana ibintu by'ubufu by'uburezi bose urana niwe mukuru udukuriye ikintu nagira ndabubwira inama nabyo abantu uriya muji agomba kutwicira gahunda ikintu gihari twamukura mu nzira hakiri kare ahubwo bro my guys yego boss uriya mutipe ngenda mwizeye cyane ndamwizeye ni ishumi yanjye ibira byose ivugisha n'utugambo nuko tutari kubicera uyu munsi ahubwo ikintu ndi bukore ndamwohereza kwa Jeff ajye kubayo kugira ngo iradiyo neza to making sure ko iri tayari tuzata tubona ibicwa kabisa namwe rero icyo mbasaba yego boss ndashaka ko uyu munsi ngomba kubona amakasike 12 na telefone 5 buri muntu azane telefone ndabasabye kabisa nibyo mbasaba ma guys hono reka twe tugucitse ubundi ibindi tuzabikora nabi ma guys boss bana ibyo byo bibare nk'uwabibonye kabisa ibyo ngibyo subizi ni vuba kabisa isaha y'isama turaba tubageze kugira ikibazo Ni karibu harakinguye. Madamu umeze uti? Hanyuma aba ni abana azanye, uyu nguyu yitwa Faustin, hanyuma uriya yitwa Kevin. Ndabona wowe sinzi uko byarakunaniye kumbyarira umwana nzanye aho kwirerera kuko ntabwo imitungo yanjye izajya kuribwa n'imonyo ngo uri aho ngaho gusa uri uwo kugarama mu ntebe biri aho gusa. Kuva ryari Suzana abana hano utambwiye abana uko bazanye? Stop. Navuze ngo hano ndi nyururugo. Ntabwo ugomba kuntegeka icyo ngomba gukora. Jeff, ndarambiwe. Uri nyururugo se ngende iki? Hano ngende iki? Hano ngiye mabaye nki ku buryo ujya kuzana abana ngiye utambwiye. Hanyuma nakuzanye aha ngaha kubivaze. Ha? Aba bana nakubwiye ngo ugomba kubafata nk'abawe. Do you hear me? Sigaho ndebera ku rutugu nk'ikimbwa ihaze nkaho ntari umugabo hano mu rugo. Aba ni abana banjye. Wabyumvishe neza? Wabyumvishe neza madamu? Dore ngo uyu mama wawe. Cyane cyane we Kevin ujya ukenera utuntu twinshi dore kuntu humura. Aha ni mu rugo. Icyo uzakenera ujya ucyaka baguhe. Wabyumvishe? Nawe kandi ugomba gusubira mu ishuri ukajya kwiga. Jesse nkunda abana batiga. Kevin bagomba kukurira kaminuza ugasubira ku ishuri ukarangiza. Wabyumvishe? Hanyuma nawe genda ubashakire icyumba cyabo bagomba kuryama. Uyu muhe icyumba cye na Kevin amuhe icyumba cye. Wabyumvishe?
kansora uyu munsi ntabwo nakoze ndirigwana n'abana ubishoboye waza ukansura nta kibazo sawa ubwo turasubira merci meze neza umunsi nawe ujya mu kazi se oya ndashaka kwirwana nabo nkabatekera nkumbuye ko dutekera ifiriti gushanga batekera nta kibazo baza no kudusohoka nimugoroba ndi bubasohokane ntimugire ikibazo wari ufite inyota ariko reka nyagatomere ndumva inyota inyishe mbere uteze meze neza twari dukumbuye kwirwana nawe ahangaha nanjye mba bakumbuye bana banjye ni ukuri noneho hari umushyitsi wari umbwiye ngo agiye kuza reka tujye mu gikoni tube dukora imirimo mbatekereza agafiriti n'inyama simuzikumbuye iyo wabanje ukamara ayo mazi se ngiye kuyahumbuza inyota nari ifite subizi se ko nkunda n'amazi kanze tugende rero ubwo dukora iyo mirimo sibyo dutekere uwo mushyitsi nidusoza nava hano ndaza kubajyana ahantu nyine tuganire nka famiye twajya mu gikoni sibyo Sobanura babagera. Kevine! Kami papa Kevine! Kevine! Kami papa Wina. Bite mkobwa. Mziza Wiri ute? niwe neza Urasa neza mama. nakoze Hanyuma ndabona bafashe neza. nta kibazo Hanyuma se yagiye hera ko ntarimo kumubona. ari mu gikari arimo arakora imirimo ari guteka Okay. None se ya gahunda bimeze bite niki kijya mbere? rero mu gitondo byamuntu yamushyiriye mu mazi njyewe nabibonye ko yayinywereye ariko n'ubu nta kintu cyari cyahinduka What? nabimuhaye mu mazi aranakunywa ndeba Come on. hashize amasaha 3 nabimuhaye Kubera iki? Byagenze bite? ntabwo bizi n'umusinda yayanyweye ndeba arayanywa arayamara Urimo kubona ntacyo injirere nta na kimwe ameze neza ahubwo simbizi pe Karibu. Wangu bati. Mzee. Boss, Kumara karibu. ifaranga yacu twarumvikanye Abantu bandikasa amezi abaye 6 ndaguhamagara na phone ntabwo uyifata akose bimeze bite ko mufite akazi kenshi bahuru bandi abanyembiyoza tuze mutuze tugaharira umva mubwire shefu ntitwakoreye rero kabisa urya twarayikoze ntikwayikoze akoma kwihangana ihangane kuti ntitwakoreye rero dushaka amafaranga twarumvikanye boss dushaka amafaranga diro twarumvikanye twari kumvikanye amafaranga si miliyoni ebyiri uriya muti twaguhaye ntabwo umaze umuntu n'iminota 10 murimo muradukinishaho n'umugore wawe muraza kunyihanganiramo gatoya no kuri nanjye urumva nawe umuhaye ariko sinzi impamvu utarimo gukora reka mubaze aho ngaho umunsi uduhadira watubwiye ngo watubwiye yuko tuzasoza agazuduha amafaranga yego akoze zana amafaranga pesa makuru umuti twizeye ibibazo byawe Jeff nabona ntabwo turi mu bibazo aho yareka
Jeff nta mikino dugufitiye ukakanya ubu twe turashaka amafaranga ase ko munyambuye na telefone yanjye bize shaka abanyimbiyo hano wi papa wisara nawe ushaka kwera abaciyumva ndababyeyi mvaniga umutware gahoro gahoro ibyo bintu ntabwo bituza nawe uyu munsi twarakaye maniga wowe turi kugutwara buhoro baze kuzana amafaranga ugomba tubigire bibisi ntitubigire bibi kandi tubitware buke buke ko nakaye twabikoze buke buke kuduha amafaranga twigenge ubundi wowe waniga we kari wowe nahaye akazi si wowe nohereje hano amezi abaye 6 umuntu yarabananiye kubica uko muri babiri yava usi ibintu mwebwe iyi deal ifailing kubera mwebwe izi niga wallahi ziba ziri mu biki Sanga shese twumvikana. ibiki twebwe mani dukeneye amafaranga maniga wowe uravuga iki what talk man mwebwe deal we n'uyu musista twabahaye deal kugira ngo mutunekere amezi abaye 6 nta kintu murakora yewe ifite agahinda twaje hano muri uru rugo uri kumva njye na Kevin tuje kugira ute dufite imigambi dufite akazi umugabo wawe yaduhaye akazi mwana we umugabo wanjye yabahaye akazi twaje dufite umugambi wo kukwica muri uru rugo njyewe rwose ntabwo nabyemera rwose kwica inzirakarengane umugabo wawe byose abyihisha inyuma umugabo wanjye yaguhaye umugambi wowe na Kevin wo kuza kunyica muri uru rugo reka ndakubwire neza mubwire mama uko ibintu byifashe njyewe ntago ndabyemera navuye mu buzima bubi uno muryango wangiriye neza ntago nafatikanya kwica amaraso y'inzirakarengane umugabo wawe byose mwebiri mu gitondo Kevin yari yakurundikiye amazi none rero ntabwo rwose narebye rwose ntabwo nashyigikira kwica inzirakarengane mwarampinduriye ubuzima umugabo wawe rwose n'umwana muto ntabwo bishoboka Jeff yabazanye hano muje kunyica n'ukuntu nabafashe nk'abana banjye nkabaha urukundo rwa kibyeyi n'uwo mugambi mwari muriho mwashakaga kunyica ntabwo mbyo nimwe mwari mugiye kunyica hejuru y'urukundo nabahaye hejuru y'uburere nabahaye nanjye niyo mpamvu nampuzanye kugira ngo tubikemure njyewe ntabwo rwose bakora amabara ndi kubirebera mana we oya nuko twakoze byinshi pe ariko ntabwo nshaka ibi byo biba never ntabwo mbishaka dore bose barahari ngaba mana yanjye mani bro uratugambaniye n'amajoro twararanye bro dupanga deal none urayishe mani uratugambaniye bro ibintu bro ahubwo reka nze mpamagare polisi mukiri ahangaha nta n'umwe nshaka ko arenga aho ngaho nuko rero nabonye ntabyihererana nibyo narenje kukubwira nibyo naryango n'umugabo wawe bundi niwe ubyihisha inyuma ya byose n'umugizi wa nabi niwe ubyihisha inyuma Jeff turagiye ariko wowe ujya utaha 11 kuko bitabaye ibyo uzatubona maniga mani boss bamenyere intare y'umujikazi 11 zarageze mu rugo ko twakumira nabi Jeff mwicunge bwa kigabo urareba bibaye byiza 11 azajya wageze mu rugo boro kandi nawe cunga agatafari kawe Mami please nukuri mbabarira nanjye baranshutse ndi imfubyi nta hantu mfite ho kuba nukuri mbabarira
bambwiye ko bazaba amafaranga nkahindurira ubuzima bwanjye. Ni ukuri ntabwo nsanzwe ndi umuntu mubi, ndakwinginze mbabarira. Ntabwo nsanzwe ndi umuntu mubi, ngo bambwiye ko bazaba amafaranga, ndi imfubyi n'ababyeyi ngira nta nta mfite namwe wo kuba. Utaje ngo umbwire ayo magambo se kumbwira ubungubu ubonye ufashwe ubungubu nibwo wibutse ko ndi mami, nibwo utangiye kumbwira ibyabaye, kuki utaje ngo ubimbwire, nibwo upfukamye unsaba imbabazi. Asoni n'urukundo nakweretse. Ni ukuri baranshutse, nta nubwo nari nzi ko uzapfa burundu. Bari bambwiye ko ari ibigusinziriza ukaza gukanguka. None ni ukuri nsabye imbabazi, ntabwo nzongera. Ni karibu. Icara se nyine. Ni karibu pastor. Muraho neza bavandimwe ba Kristo. Umuryango mugari wa Jeff. Yesu ashimwe. Yesu ahera. Muraho neza. Komere cyane. Ni karibu. Murakoze cyane. Runo mugoroba tugize amahirwe, tunejejwe no kubasanga mu muryango wanyu. Narimo nsura abakristo banjye, mura n'umukozi wawe. Mubaza ko mwiriwe mu rugo, numvise mwiriwe mu rugo, ndavuga ati ni umugisha, reka ngere mu rugo ndeba abavandimwe uko bameze, nsanze mumeze neza, nishimwe rikomeye cyane. Muri no minsi mu miryango hanze aha dufite ibibazo byinshi, usanga harimo amakimbirane, iyo usuye abantu rero ugasanga ari amahoro, biba ari byiza, nizere ko rwose muri amahoro. Turaganira kandi n'ijambo ry'Imana nkuko ari wo murimo twahamagariwe. Ibyo koko umbwiye ko ari amahoro, kandi nanjye sinabishidikanyaho. Umuntu yo abonye bucya akaba agihumeka koko aba ari amahoro. Ariko umunyarwanda umwe yaravuze ngo inyamaswa idakenga yishwe n'abatutizi. Ariko ubwo ninjiraga nsanze hari umuvandimwe mushiki wanjye upfukamye, umubyeyi mukuru wacu, nawe mbona ibyunzwe, ndavuga ati menya ishyamba atari iryera. Ese bimeze gute? Mu by'ukuri ni amahoro ari amahoro cyangwa ni bimwe by'abanyarwanda turenzaho? Pastor, urabizi ko nari nakubwiye ko hano twazanye abana. Yego rwose no. Ba bana twazanye ni abari baje kunyica. Ntabwo bishoboka Cyane. Umvise neza cyangwa numvise nabi? Umva, bari baje kunyica. Bateguye umugambi, umva uyu mukobwa ureba ahangaha we yafashe amazi, nteretse amazi hano ngiye kwitaba telefone gatoya, arangije afata ikirahure, arangije akiriramo uburozi. Wa mwana w'umuhungu abibonye niwe wagihinduranyije arandokora, ariko umukobwa yaranyishe pe, kuko uburozi bwo yari yabumpaye. Umuhungu agire gutya, umunsi umwe araza, dore nawe yari ahari, n'uyu yazanye abo bose bari bafatanyije umugambi. Umuhungu araza arampamagara, narindi inyuma aho ndi mu gikari ndi gushyashyana ndi kubatekera, ati ngwino nkwereke. Ndaje, nasanze saro yuzuye abantu. Umugabo wanjye Jeff, imyaka uzi tumaranye yose, abantu bavuye ahangaha bateguye umugambi wo kunyica, bari bagiye kunyica. Nubwo usanze uwo mukobwa apfukamye ahangaha, ubisikanye n'abo bantu bari bafatanyije umugambi wo kunyica, usanze aribwo bagisohoka neza. Urumva pastor? Ngaho mbabarira umbwiza ukuri, umugabo wanjye Jeff. Sheri rwose mbabarira n'ukuri, kandi mbabarire wikuye ku mutima, umugore mwiza. N'ukuri ntabwo nzongera pe, ntabwo nzongera. Kandi rwose n'uyu mukozi w'Imana waje, uyu mukozi w'Imana waje atwunga rwose, asiga atwunze nk'umuryango, twongere dusubirane. Ibi byose byatewe no kubura urubyaro. Ibaze nawe imyaka 7 yose nta rubyaro, kugira ngo uve mu nzira hanyuma nzana undi mugore. Mbabarira mugore mwiza, ndagukunda sheri, mbabarira. Mutware mwiza, aya nandi mahirwe ugiriwe. Umunyarwanda umwe yaravuze ngo ujya gukira indwara arayirata, ko wamenye ko wahemukiye umugore wawe, ukaba wararenze ku masezerano wagiranye nawe imbere y'Imana, mu rusengero uvuga ko muzabana mu byiza, mubyaye mutabyaye, ariko umutima ukaba utewe ikimwaro n'icyaha wakoze. Kuba wemeye gusaba imbabazi ndabigushimiye cyane, kandi
ubugabo ngo butisubiraho icyo bubyara sinakivuga. Mugore mwiza rero, ngira ngo nawe urabizi, Yesu yasize avuze amagambo akomeye avuga ngo uzasaba imbabazi abikuye ku mutima azababarirwa, kandi Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi. Niyo mpamvu nifuje ko uyu muntu wamubabarira. Ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo naho igiti cyatemwe kizongera gishibuke kandi cyera imbuto nziza. Ndetse Imana iratubwira ko ibyaha byose izabitubabarira. Hari ingero yaduhaye nawe uzi, yaravuze ngo nubwo ibyaha by'umuntu byatukura bikaba tukutuku, bizabyeza bise nka sheregi cyangwa se bise nk'ubwoya bw'intama. Rero nifuza ko nta kuguhata nawe biri ku mutima wawe, wababarira umugabo wawe ukababarira n'abana bawe nk'uko wabakundaga, kandi ko ari Satani sekibi wabibakoreye. Pastor, ntabwo nigeze ndeka kumubabarira umugabo wanjye. Umugabo wanjye iteka muraniteguye kumubabarira. Jeff naramukunze kandi nzahora mukunda. Nubwo we yacitse intege akajya mu bidakorwa, ntabwo rwose nigeze mukuraho umutima. Kandi n'abana yampaye narabakunze, nabafashe nk'abana banjye, kandi n'ubu ngewe ndabababariye. Dupfukame dusenge rwose dushime Imana ko idufashije. Pastor, dusengere pe, dusengere. Dufatane ibiganza dusenge. Mana nziza, twongeye kugushima ko uhuje ino miryango yari ifitanye amakimbirane, ubihererwa icyubahiro. Mubyeyi mwiza, wavuze ko tuzateranira turenze umwe tukuramya uzadusanga. Niyo mpamvu nguhamagaye ngo uzugendere no muryango. Ndakwinginze ngo ubahe urubyaro. Ndakwinginze ngo urinde amakimbirane yakongera kurangwa muri uno muryango. Tubisabye twizeye kubiduhera ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.